Ni isomo ngira ngo buri muntu wese afatireho, uje kudufasha muri kino kiriyo ataha abizi. Nk'ubu icyo dusabwa nta kindi kugira ngo tuzabone ubwami bw'Imana, turasabwa kuva mu hari aho Yohana yababwiye ati: "Utambaye inyama n'umubiri n'amaraso, uwavutse bwa kabiri, akabya atari kubwo kuva ku munda y'umugore, akavuka akaba ikiremwa gishya, niwe uzabasha kubana nanjye mu bwami n'ubugingo bw'iteka." Dusabe Imana tuzashyingurwe twese turi abera, kandi dusabe Imana impano y'Umwuka Wera. Twese inzira yacu ni urupfu, kandi twese ingororano yacu ni urupfu, ariko icyo dusabwa nta kindi, ni ugushikama. Ngiye gusoza rero, ngiye gusoza mbabwira ibyo mukuru wanjye yambwiye kenshi, nabona ko ari nabyo azize, n'abantu bose babizi babimenye ko badashidikanyije tuhuritse kandi tukaba tubabaye. Nkiri umwana naramubwiye ni: "Ese mukuru wanjye, ni igiki kigutera agahinda? Ni igiki kigutera gushavura?" Arambwira ati: "Urabona tubuze umuvandimwe wacu." Jenoside ijya kuba yarabaye nari mfite imyaka 4, ariko nabonye urupfu rw'umuvandimwe wanjye, murumuna we, uwo bitaga Tuyisenge Emmanuel. Igisasu cyaraje cya Katyusha gikubita ku ruhande rwe, éclats zimukubita mu nda. Zimukubise mu nda bamujyana kwa muganga. Bamujyanye kwa muganga banze, biranga, nawe arapfa. Niho yahuriye no kubabara, kuko yikoreye umurambo we n'amaraso amumeneka mu maso. Noneho étape ya nyuma, amashuri yize kuri seminari Ndera. Yabanje kwiga primaire aho bita kuri EPA, hano munsi yo kuri Gatagara. Yiga primaire kuri EPA, yiga tronc commun kuri seminari Ndera, yiga na O level, A level ayiga Lycée de Kigali, yiga na kaminuza Catholic University, yiga na UNR. Akinana na Maître Karate Sinzi, umuvandimwe wacu bakinaga. Maître Karate Sinzi akajya ambwira ngo: "Baranyima umukandara wo muri karate umbereye." Kubera iki? Kubera ibyago twagize. Twagize ibyago, ariko tujye twivugira Hanuma neza. Twagize ibyago, twicirwa n'umuryango wacu wose urapfa, ariko Karasira Aimable we yarambwiraga ati: "Nabuze umuryango wanjye kuva ku babyeyi bose na mama na papa," ariko akambwira ati: "Wiciwe n'Inkotanyi, ariko Inkotanyi nubwo zakwiciye wabuze n'uwaguha ubuvugiro bwo kubivuga." Njye rero ndabivuga, nibashaka nanjye bazanyice.